Wa mbere. Iyo tuganira rero, tuganira nk'uwaba marraine wa Jackie, akagira inama Jackie yubatse ndetse nkanjye nkahita mba parrain. Hari ibivugwa numvishe ati harimo no kutanyurwa. Nubwo byabaye hari hamwe, iyo tubivuga turi kuvuga urugo rumwe, tuvugira nyinshi cyangwa tuvuga nyinshi. Kutanyurwa ngo hari aho umuntu atagera ngo ntiyubahirize inshingano zo mu buriri mu bashakanye. Akaba ati wapi kabisa. Ibi bintu twagakwiye kubibwira social media, cyangwa twagana abaganga, cyangwa tugasenga Imana, cyangwa Ikintu cya mbere tukaganira. na mbere, buriya hari n'aho nahoze ndi kubyumva bari kuvuga bati hagira abamucyaha. Yuko Hari ibintu umugabo bidakwiye wese ahora kuza. ari umugabo. Hari ibintu bidakwiye kuza kuri social media. Mare tubwire rero ibyabo by'aba bakobwa banyu baza gusebya abagabo ngo umugabo. Oya, n'abagabo n'abasore. Rero tuze kuhubaka kugira ngo n'ahandi bitazongera kuba. Uyu mukobwa yaba yarigeze marraine? Uyu mwana w'umukobwa marraine ashobora kuba yari amufite, kuko twabonye yuko hari benshi bari bamugaragiye muri cya gihe bamutereraga. Aho muherereye hose mu mpande enye z'isi, ku migabane igiye itandukanye, kandi nanone mu bihugu bigiye bitandukanye, mukabasha kumva runo rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda tuvuga cyangwa kurusemurirwa, amahoro y'Imana abane namwe. Ni Mama Mignone Official, ni Ingoro TV. Muri iyi minsi turi gukunda agafilime keza cyane kitwa ngo Imfubyi Zigira Ibanga. Mbazaniye umwakiteri umwe muri bo rero, ni marraine, ni umubyeyi mwiza ukunda ukuri, umujyanama mu bagiye kurushinga, umujyanama mu bubatse bakaba bari guterana ingumi n'imyuka, akababwira ati nyaboneka urugo rwubakwa na ihangane, komera. Hariya rwo bakanashyiraho ngo urugo rwubakwa n'iki, mare? Nayizere. Nayizere. Izere, ihangane, komera, shikama. Uyu rero ni umujyanama, ni marraine mwiza cyane cyane cyane. Mbaye ndi marraine n'aka ngaka sinareka kukamubwira, ni agacyo ubundi. Bakurikire kuri cya kiganiro kiri kuri Mama Mignone Official. Oya, ongera usubiremo. Hari igihe ari ubwa mbere cyagize views zirenga ibihumbi bingahe, 40, ariko nanone hari igihe yaba ari ubwa mbere agukurikiye akaba ati uyu mu marraine namukura he? Hari abadiyasipora baza bakamukodeshereza marraine ngo w'amafaranga Mama Uw'amafaranga, Mignone uw'ifoto. warenze oya, ni amafaranga agezeho, ifoto ni ikigezweho. Ni uw'amafaranga ubu ngubu. Kugira ngo umuntu apfe kuba marraine utamuhaye amafaranga muri iyi minsi, sha biragoye. Ubu marraine usigaye umwishyura? Uramwishyura cyane. Cyangwa ni uko uguhereza amafaranga akaguhereza ibintu byinshi utahana, simbizi. Ni ibintu nk'ibyo ngibyo. Abantu bubatse ingo rero zikaba ziri kuri girigiri, mwihangane, uyu munsi mbazaniye dogiteri uri bubatere urushinge kabisa. Tundi byatangiye gute? Kandi nanone wumva uguwe neza ni agahora gahanze, bizabasaba. Mama Mignone Official, wiyumvemo ikaze mu kiganiro. Meze Emi, uraho neza ahubwo? Ndaho neza, njye ndi kuryoherwa. Abadukurikiye mwese, baba abahageze bwa mbere, baba abahasanzwe, nitwa Mama Mignone. Amazina y'ukuri ni Uw'Umuremyi Leonira, ariko uzwi ku izina Usubiyemo. rya Mama Mignone Official. Official, urasa neza Hari abantu benshi cyane. baba bakeneye no kumenya amazina yanjye y'ukuri, ni Uw'Umuremyi Leonira. Mbo igituma abantu benshi badakunda kurimenya bazi Mama Mignone. Mignone ni Mama Mignone, ni izina maranye imyaka myinshi kandi nishimira. Rero iyo umuntu anyise Mama Mignone numva mbyishimiye cyane kurenza ibindi byose, kurenza ayo mazina yandi. Ubwo nyine mba narahinduye izina. Hagati aho wambaye neza. Urakoze cyane. Nk'abahinde. Ndaje, ndaje, ndaje hano hajya hareba. Tunaseka cyane, urabizi ko nkunda kwisekera. Nk'abahinde neza neza neza, baturiye style bayikuye. Amana. Abo mwiganye barakubona ko bati kabisa kabisa. Abantu twiganye se, twese tumaze gusaza. Barabati we ko ahora ari inkumi, ni umunezero. Impamvu ya mbere buriya, reka mbabwire, niba hari ikintu gituma umuntu adasaza vuba ni ibyishimo. Nimba udafite n'ibyishimo, gerageza ubyihingemo, kuko ubu ngubu muri iki gihe ntuzatekereze ko hari undi muntu uzagushimisha. Weho manza wishakira ibyishimo, numara kwibonera ibyishimo n'ubundi buzima buzakomeza. Yego. Ya, aka kanya tugiye kuganira nka marraine w'abantu benshi. Mu cyimbo cy'abamarraine hagiye kuboneka marraine umwe uba ubundi. Ngewe nyamango Mama Mignone ni umukuru w'abamarraine, kuko inama zawe ugira abubatse, inama zawe ugira abasore, ukavuga ati: "Wa musore we, nimba utarashaka, aka kantu ntuzakibagirwe." Ubundi ako ni agakimwe. Uyu musore ugiye gushaka cyangwa se nimba ateganya no gushaka, azazirikane kubahiriza inshingano z'urugo. Ajya abitekereza. Ajya atekereza ko nimba ngiye gushaka, ngomba no kuzubahiriza inshingano z'urugo nshinze. Izo ari zo zose. Izo ari zo zose, nta n'imwe uciye ku ruhande. Kuko buriya icyo gihe iyo washatse ntuba ukiri umusore, uba wabaye umugabo. Abagabo bagira inshingano zabo n'abagore bagira inshingano zabo, yego. Uyu mugore we rero wamubwira iki, uyu mukobwa ugiye guhinduka umugore, ugiye kurwubaka? Oh, umukobwa ugiye gushaka, umukobwa ugiye guhinduka umugore, ikintu cya mbere na mbere njya mvuga ngo reka mbwire uyu mukobwa ugiye gushaka: menya yuko uru rugo ari urwawe. Ibyo ukora byose ubikora uzi ko urugo ari urwawe. Ntutekereze ko ari urw'undi muntu, ntutekereze ko ari urw'umugabo ugushatse, ntutekereze ko ari urwa muramukazi wawe, ntutekereze ko ari urwa nyokobukwe. Vuga ngo: "Uru rugo ni urwanjye." Numara kumenya ko urugo ari urwawe, uzarukorera utiganda, udasigana n'abagaragu. Ndetse no muri Bibiliya haranditse ngo umugore mwiza ngo abyuka kare, ngo adasiganye n'abagaragu. Arya ese nk'ibyo byose ubu rero ngewe Iryo jambo wowe urarizi neza aho riherereye, ariko nanjye ndarizi neza. Ariko biranditse, ni icyanditswe, si Cyane ngombwa rwose. Ya, Mama Minyo. Karame. Ingoro TV, Mama Mignone Official, mu by'ukuri nubwo dukoresha amathumbnail y'ibintu biriho, tuba turi kuza mu buryo buri positive, mu buryo bwiza bwopoza ibyo bintu mu ishusho nziza, kandi nanone tugaharanira kubaka imitima y'abantu, imitima y'Abanyarwanda. Si ngombwa ngo dusenye abantu, ngo dukereye content zitariho. Oya, gusenya na buriya nta Cyakoze cyiza cyo cyabyo, gusenya tuvuga- n'akwanikana. Tuvuga kuri positive content zaba ziriho kugira ngo zubakwe. Uri marraine rero, niyo mpamvu mwicaza aha ngaha. Hari ibiri kuvugwa kuri iyi mihanda ya social media, niko isigaye yitwa, ariko nanone kuri izi channel ebyiri ni ahantu usanga amagambo y'ubuhangahanga, ikoranabuhanga n'iyi mihanda tubayemo. Hari umuvandimwe duherutse kunezerwa, yari umukobwa, ngewe nigeze kumukurikirana mbona atukana pe. Ndavuga ati: "Uyu mukobwa afite agahinda koko, Imana izamugirire neza, ikora igitangaza." Imana yumva amasengesho ya twese twamusengeye, inshuti n'abavandimwe n'ababyeyi. Hari abantu Imana benshi cyane imukubita basengaga kubera uriya umugabo. mwana. Bo ni umwana w'umukobwa witwa Jackie, none uyu munsi ikiriho ngo yasenyutse, kandi mu gusenya kwe abantu bari kwiyubakira binjiza utudolari. Ndagira ngo natwe rero tuze kuhubaka kugira ngo n'ahandi bitazongera kuba. Uyu mukobwa yaba yarigeze marraine? Uyu mwana w'umukobwa marraine ashobora kuba yari amufite, kuko twabonye yuko hari benshi bari bamugaragiye muri cya gihe bamutereraga ivi. Umunsi bateye ivi, ntekereza ko ari wo munsi, niba ari wo munsi yatahanyeho n'umugabo, niba baraje kumuterera ivi n'ubundi bari kumwe, ibyo ari byo byose ni ibintu byatambutse. Urumva ni ibintu bicanganye. Ni ibintu bicanganye. Ubundi Mba twari ndi tuzi yuko umusaza. gutera ivi ari proposal, hanyuma nyuma yaho hakazaba ubukwe, bakasaba bagakwa, cyangwa wenda simbizi niba bari kuzasaba, kubera ko tuzi ko ari umwana w'imfubyi adafite aho aba, ni umwana wirwanirira kuri buri kimwe cyose. Ariko icyabayeho cyo ni uko tuzi yuko yabonye umugabo, kandi nawe mu biganiro yagiye akora yagiye avuga yuko yari umugabo we. Yaranabivuze kuri wa munsi Babanaga w'ubukwe nyine. bwe, akavuga ati: "Abantu mwanyitaga indaya," ati: "Imana iranteturuye," Kandi ati: koko "Mbonye umugabo, nshinze urugo." Buri muntu wese ni uko yari abizi. Ndetse byashimishije benshi, abenshi baratangira bati: "Jackie yarahindutse, Jackie nta cyambara ubusa, Jackie ntagitukana." Ibyo bintu abantu benshi barabyishimira. Ndabyibuka mu biganiro yajyaga akora, wasangaga hari abamama barimo bavuga bati: "Ni ukuri turagusengera umwana wa mwana we wahuye n'agahinda kenshi, twarahungabanye kubona umwana w'umukobwa w'imyaka hagati ya 20 na 21 yaritwaraga kuriya. Tubonye hari ibihindutse, abenshi turishima." Ariko uyu munsi, oh, hari umuntu ujya uvuga ngo ibintu byabaye akasamutwe. Byaba akasamutwe. Ubundi rutikoze nk'umuntu ukurikirana, uri marraine, urakurikirana. Yego. Icyabiteye gatera y'ingo ndetse n'uru rugo ari rwo turi kuvugaho n'izindi muri rusange, nko kuri marraine uhagarariye ba marraine, twafashe Ibyo ni urugo ipeti rumwe ryiza ruhagarariye rwose. izindi ngo. Yego. Mu by'ukuri birababaje, uyu munsi abantu barashyingirana, ngo ukumva ku cyumweru ngo umugabo nagitaha mu rugo kandi urwamaze umunsi umwe. Ubundi ikintu cyabiteye runo rugo kugira ngo rube rugize, cyangwa ni ya mikino ya social media baba barimo, cyangwa ni ukuri? Mbo hari ikintu kimwe sindi bukure abantu mu rujijo, kubera yuko ntabwo nigeze nganira na Jack cyangwa ngo nganire n'umugabo we, ariko hari ibyo turi bukurikirane Uravuga nka n'ibyo turi marraine. bukurikize. Jackie yagaragaje ubuzima yari arimo amaze kubona chéri, bwarahindutse biraboneka. Icyo gituma byonyine mvuga ko ibi bintu atari prank, atari imikino ya social media. Yarahindutse biragaragara. Ibyishimo yagize umunsi bamuterera ivi, ndetse biherekejwe n'amarira y'ibyishimo, buri muntu wese yarabibonaga ko iriya atari prank. Kandi buriya Jackie, njyewe nkurikije ukuri kwinshi agira, nta prank yakina. Nayo ya. Buriya abantu bakina prank ni abantu bagira uburyarya. Rero Jackie nta buryarya agira, ndetse n'impamvu yatumye ibintu bihinduka kasamutwe ni uko nyine nta buryarya yabishyizemo. Nta buryarya yabishyizemo, yatangaje ibyo yumva, ibyo abona cyangwa ibyo azi, nubwo umugabo hari version nawe yatanze. N'umugabo we nawe yaje aravuga. N'umugabo we hari ibyo yavuze. Hari umugabo we yavuze ko ngo Jackie yashakaga kuyobora urugo n'ibiki byose. Jackie nawe akavuga ati: "Ese arayobora urugo kuko yankuye mu cyumba kimwe na salon akanshyira muri cadastre?" Urumva buri wese aracyari muri ka kantu ko kuvuga ngo reka nihagarareho. Aho si karande abantu batangijanye ibyishimo bagasozanya umuvumo wo guterana amakofe? Ariko reka manze nkwereke. Uravuga ngo batangizanye ibyishimo, byabaye ryari? Kandi nyine wavuze ngo yari arize. Uriya munsi w'ubukwe se, uriya munsi wo gutera ivi? Wo gutera ivi. Reka nkubwire, buriya rero ndetse navuga ngo biba byatangizanyije ibyishimo. Ibintu bitamaze umwaka, bitamaze amezi 2, buriya se wavuga ngo byabayemo ibyishimo? None ko Cyangwa bwarakeye birapfa. Ibintu iyo byasambutse mu kwezi kumwe, ndivuga ngo n'ubundi nta byigeze bibaho. Ahubwo nubwo tutabyise prank, navuga ngo byari ifoto. Ariko bombi Yo kuri social media ariko. Iyi ni ifoto yo kuri social media, ariko bombi bari bazi ukuri. None ko Ari bibaye Jackie ko bibaye aforo yo kuri social media? Ari Jackie ashobora kuba yarishimaga akavuga ati: "Mbonye umugabo," byo bari bufotora aka kanya. Ariko uyu mugabo we mu mutima we, simbivuze, we mu mutima we akaba yakwicara akavuga ati: "Ariko uyu mugabo natabigenza gutya na gutya ntabwo bizavamo." N'umugabo akavuga ati: "Uyu mukobwa wamaze kwiyemerera ko ari indaya n'ibiki byose, kugeza n'ubwo RIB nayo imuha warning, uyu mukobwa nadahinduka ntabwo biri buvemo." Ubundi barangiza bagashaka amafaranga yo kuza kwifotoza, ariko bwacya mu gitondo ibintu bigasenyuka. Ubu uyu munsi byatangiye kuvugwa kubera ko bimaze iminsi nyine bitariho. Buriya se Ntabwo umugani byigeze bibaho. Rwasenyutse muri iyi minsi cyangwa uyu munsi? Ntabwo rwasenyutse uyu Cyangwa munsi. rwasenyutse rugitangira? Rwasenyutse rugitangira, nibyo navuze. Buriya n'urugo rumara n'imyaka 3 narwo burya ruba rwasenyutse ku munsi wa mbere, kimwe n'uko hari n'urugo usanga rumaze imyaka 15, 16, 20, ariko rwarasenyutse ku munsi wa mbere. Ahubwo bakabaho bihanganye, bakukuza, batumva ngo nasenye, batumva ngo byagenze gute, ariko urugo rwarasenyutse ku munsi wa mbere. Iyo tuganira rero, tuganira nk'uwaba marraine wa Jackie, akagira inama Jackie yubatse, ndetse nkanjye nkahita mbapare. Hari ibivugwa numvishe ati harimo no kutanyurwa. Nubwo byabaye hari hamwe iyo tubivuga, turi kuvuga urugo rumwe, tuvugira nyinshi cyangwa tuvuga nyinshi. Kutanyurwa, ngo hari aho umuntu atagera ngo ntiyubahirize inshingano zo mu buriri mu bashakanye, akaba ati: "Wapi kabisa." Ibi bintu twagakwiye kubibwira social media, cyangwa twagana abaganga, cyangwa tugasenga Imana, cyangwa Ikintu cya mbere na mbere, buriya hari n'aho nahoze ndi kubyumva bari kuvuga bati hagira abamucyaha. Yuko Hari ibintu umugabo bidakwiye wese ahora kuza. ari umugabo. Hari ibintu bidakwiye kuza kuri social media. Mare tubwire rero ibyabo by'aba bakobwa banyu baza gusebya abagabo ngo umugabo. Oya, n'abagabo n'abasore namwe ndi buze kubageraho, sibyo? Uyu mukobwa Umugabo ntiwamusebya ngo uyu nta mukobwa kintu ashoboye. Hari benshi bari kuvuga bati ahanwe, ahanurwe, atari uguhanwa wenda bya leta ko ari imuhannye, ahubwo ahanurwa, agirwe inama. Ibintu yavuze ntabwo nabishyigikira kubera ko harazamo kwandagazanya. Uyu mugabo nubwo batandukanye, bashwanye, ariko ejo mu gitondo azakenera gushaka undi mugore. Ariko ibintu Jackie yavuze, sindi bwicare ngiye ngo mbisubiremo, sindi bubisubiremo. Oya, ubwo se hari Bituma umukobwa nta wakwemera mukobwa we ngo uzigera yizera uriya mugabo. Avuga ati: "Yewe, uri nta kigenda kabisa." Icyo si ikibazo. Akeneye marraine. Ni ukuvuga ngo uyu mugabo nta mukobwa n'umwe wamwizera, nta n'umugore wamwizera, biturutse ku magambo umudamu we yavuze. Aha ndashaka kugira ngo ngire inama buri muntu uwo ari we wese. Si ukuvuga ngo tugire ibanga cyangwa se ngo duhishire ibyatwica, ariko nk'umuco tumenye ibyo tuvuga n'ibyo tutagomba kuvuga. Buriya hari ibintu wahindukira ukabwira na wa wundi wari ukwegereye, ukamubwira uti: "Dore rero ikintu gitumye mva muri ruriya rugo ni iki ngiki," ariko utaje gutaranga umuntu ku musozi. Weho ushobora kuba utaranyuzwe cyangwa utarishimye, ariko hakaba hari undi uzishima. Uzishima kandi nanone. Hashobora kuba hari n'abandi bishimaga, ariko iyo ubivuze gutyo baratangira bakavuga. Erega buriya nawe nubwo wavuga ko utishimye, abantu bashobora gutangira bakavuga bati: "Jackie aho ari ku rwego yahuraga na ba Baritazari." Iyo ni izina rimaze iminsi riri kuvugwa, ndetse bafatiye n'intuza, sibyo? Ugasanga usibye kuvuga ngo uyu mugabo yasebye, na Jackie harimo aho yisebeje. Yagaragaye nk'umuntu utanyurwa nyine, aho si yakarande nyine y'aho yahoze. Urumva hari aho yatubwiye yahoze, none aje kuvuga ati: "Uwo nshakanye nawe ntabwo byavuyemo." Ati: "Bajama banjye," ati: "Abaji," ati: "Nimugaruke, nanjye naje, nahageze." Erega "Nagarutse, ubu ndishimye, ndi single." Aba baji, aba baniga, aba baki bose baraje bahagere nyine. Erega ni karande, erega hari igihe ushobora kwishakanira n'umurokore. Bagore mwubatse ngo muganirize cyangwa mugane muganga, ntazakwita umupagani. Ahubwo Kadafi ndamukunda nubwo yapfuye rwose, ariko ibigwi bye ntibizapfa. Yanditse igitabo bita Green Book, ngo Satani yanga umuryango, ni no mpamvu ushaka gusenya umuryango ahera nyine mu aho ngaho umuryango wubakirwa. Rega kuba umugabo atasha, rega ntibyamunanira. Njya numva ngo n'agato karakura da, ngo karakora. Ibyo bintu wabiganirije, ngerega mpagaze hano nka pari. Aho ngaho nari ntangiye kubwira abadamu n'abakobwa, hari ibintu muzaza kuri social media muvuge, ariko mubivuge muri kwisebya, muri kwica n'ejo hanyu hazaza. Ubu uyu munsi usibye aba baji n'aba baniga bagiye kongera gusubira kuri Jackie no kumusanga, ariko ntekereza ko nanone ubu hari umugabo uri kwicara akavuga ati: "Mwokabyaramwe, ndamutse mporopoje nanjye Jackie akazanyandagaza gutya." Cyangwa Urumva? poropoje undi muntu umeze nka Jack, kuko Atese undi muntu umeze nka Jackie cyangwa uri mushuti we, amafoto y'abo bari bari kumwe bose, bari bamwegereye bose yaragaragaye. Aho ntibazatangira kuvuga bati: "Reka reka, n'uriya atazanyandagaza," akaba yiciye n'isoko aba bakobwa bari bamuri iruhande? Roma, saba imbabazi abagabo bababarira abantu bameze nka Jack, nka marraine. Rero ko abakobwa banyu bari kutwandagaza, ukatwita abasugabo turi abagabo. Oya, mbere y'uko nasaba imbabazi abagabo, nabo hari icyo ngiye kubabwira. Mwa bagabo mwe, mwakwitaye ku nshingano zanyu ndetse mukamenya nimba muzubahiriza neza. Waba uzi ko utanazubahiriza neza, ukegera abaganga, ko nabo hari icyo bagomba kugufasha. Abaganga Kubera byabananira, yuko aba bagabo kabasema. nabo batazi kubahiriza inshingano zabo, ngo nibo batumye ishyirahamwe ry'abapfubuzi rivuka. Noneho Jack Nihitiraga. yivugiye. Nihitiraga, Jack ashobora kuba yavugiye benshi. Ariko nanone yashyizemo ikinyabupfura gike. Nyine urumva twere kumurenganya kuri iyo ngingo. Njye ntabwo ndi bumurenganye kuri iyo ngingo y'uburyo ki yabivuze n'uburyo ki yabishyize hejuru, kuko yamaze kutwibwira uwo ari we. Nta muntu wamureze, yarireze. Ntabwo yigeze ahabwa urukundo no kubwirwa ati: "Ibi biravugwa cyangwa ibi ntibivugwa." Aha ho sindi bumurenganye. Ariko wewe uzi ko wahuye n'iyi biravugwa cyangwa ntibivugwa, wahuye na kirazira, uretse ko nawe akwiye kumenya kirazira iyo ari yo. Ni ukuri kw'Imana, ashobora kuba hari abandi yavugiye batinye kuvuga, kandi baranahari babanye n'iki gikomere cyo kutavuga ibyo bahura nabyo hariya muri cya cyumba cy'abashakanye. Aba bantu bakabibana, bakabipfana, ahubwo yagira ibibazo byo kuvuga ati: "Ngiye muri rya shyirahamwe," ariko ngo riba he? Bamwe bajyaga babeshya ngo By'abacuranzi se? Aba ngo abapfubuzi. Babaho se? Bamwe bajyaga bavuga ngo iryo shyirahamwe riba i Nyamirambo, abandi ngo riba hehe, abandi ngo riba hehe, ariko hariho n'igihe rishobora kuba riba no kuri WhatsApp, ntawabimenya. Nibyo bahimba. Navuga ngo yaba abagabo, yaba abagore, nibanicare baganire kuri iki kintu mbere y'uko banasakuza. Ariko Emi, uzi hari ikindi kintu nshaka kukubwira. Wari uzi yuko muri divorce, abantu benshi bajya muri divorce, nubwo badatangaza kiriya kintu, uzi ko inshuro nyinshi aricyo baba bapfa? Ese ubundi kuki Satani abagira? Reka nkubwire, turaziranye. Communication, njye kandi mbikubwira nkureba icyo ari cyo cyose. Uratinya umuntu uti: "Mugabo wanjye rero, mu by'ukuri ndagukunda." Ungurira imyenda myiza, Myiza. uhaha umuceri ukuzura mu rugo, inyama turazirya, buri cyose kirahari, isuku irahari, turambara tukagenda twasharamye tumeze neza, ariko hari ahantu bipfa. Hari ibyishimo utama. Ukarwana ntacyo mupfa. Ibiryo bihari, imyenda ihari, no kwitana ba chéri. Kuko icyo abantu banga communication. Communication rero, njyewe Kandi iki mama ngiki Mignone, ndicara ngahita bireze. nkivuga. Bireze. Si byo Emi? Reka twicare. Uri umupasiteri, uri umurokore, uri ibyo bintu byose. Ndi na pare, ndi pare kugira inama. Ariko tujye twemera yuko hari umuco wapfukiranye iki kintu. Hari umuco wabaye Umuco uco. wamaze kutwereka yuko ari ikintu kitavugwa. Aya basa. Natangiye ndavuga ngo uri pasiteri, uri umurokore, uri ibiti byose, twemere ko hari n'idini Ryatuma umuntu, hoya, ariko ngereka. Idini, uzi impamvu ndi burivuge? Idini mwamaze kwica abantu mu bwonko, mubabwira ko ari ibishitani. Oya, ngewe ariko ibyo ngibyo byararangiye pe. Ngewe Ntabwo si iyo minisiteri myumvire yanjye ifite. izabivuga kuri ibyo bintu, wopeninga umubwire ko Niko. umukunda. Pasita, iryo jambo weho ntabwo uzigera ubwira abantu ko ibyo bintu kubivuga ari Iryo ibishitani. sare, kandi ngewe rega nzi umuryango icyo ari cyo, mama Minyo. Nzi Kandi n'ahantu umuryango ni hariya wubatse. ushingiye. Niho wubatse. Ariko idini ryamaze kwica abantu ribabwira ngo ibishitani, mwere kuvuga ibishitani, mwere donc bituma dukura icyo ari ikintu tutaganira. Ntabwo umubyeyi azakikuganiriza, nta nubwo Kandi umuvandimwe n'umukobwa azakikuganiriza. Bitewe n'idini wenda yakuriyemo, reka nze tube mu muhanda umwe, hari igihe aba ati: "Nimbwira umugabo wanjye ngo duhagarare aha bigenda, arambwira ati ni ibishitani." Reka ahure rero n'umugore wikuriye mu idini babizi neza, ngatuzi wowe ahubwo waratakaye. Uvuga ati: "Ni ukuri kuva twashakana sindishima." Yumva ati: "Yota, ariko hari agahungu nzi gakenyebutse, wa mupfubuzi wa mwanga ariba ritazarinze kabisa." Sha, iri zina mana we! Ati hari umuntu. Nirinze gukora ikiganiro kuri ibyo bintu. Mama Minyo, burije. Ariko Reka tuzagaruke rwose. Gira conclusion utanga nka marraine kuri uyu mukobwa wacu ndetse n'abakobwa bacu. Namugira inama ndetse n'abandi bakobwa bose ngo nimwihangane, ni ukuri tumenye ibintu tugomba kuvugira kuri social media. Uyu mugabo yaragukunze, uyu mugabo ndetse hari agaciro yaguhesheje. Cyane Uyu mugabo rwose. yatumye hari abantu benshi bakoma amashyi, uyu mugabo hari abantu benshi yatumye imitima yabo iruhuka, nubwo wenda uwawe wari ufite ukuntu urushyemo, ariko nawe uwo munsi warize amarira y'ibyishimo. Hoye. Nagira ngo nkubwire ngo ni ukuri, girira umunsi umwe yagushimishijeho, girira umunsi umwe yaguhesheje agaciro, ureke gukomeza kumwandagaza, yaba ari weho wabivuze, yaba ari nawe utarabivuga. Nimutana munatane neza, mureke gutana mwanduranye, mureke gutana mwanikana, mureke gutana muharabikana, kuko buriya sha, uyu muntu buriya hari akabanga gato muba mwagiranye, hari urukundo muba mwagiranye, hari ibyishimo muba mwagiranye, hari aho muba mwasekanye. Si ngombwa yuko ujya hariya ngo umwandagaze. Cyane rwose. Buriya kwandagaza umuntu ntabwo ari byiza. Kandi nanone urisenya wubakira abandi. Kandi nanone hari igihe utekereza kuri kwandagaza umuntu nawe utisize. Nawe utisize, bakavuga bati: "Uyu muntu nta muntu n'umwe wamutereka hariya hejuru y'iriya nzu, ntabwo byashoboka." Ukaba wamaze kwiyicira isoko, nawe uzi kuri kwandagaza uwo mwari muri kumwe. Mama Minyo, reka ducumbike, abantu bajye kuri Zone 250. Hari filime iri kunshimisha yitwa Imfubyi Zigira Ibanga, bayirebe. Kandi nawe uze kuyirebaho nubwo uri umukinnyi w'imena muri yo, abantu bumve banezerewe. Nomero yawe baraza kuyisanga kuri Mama Mignone Official. Kandi mbwira abantu, ngewe n'umugore wanjye, umva nkubwire, mugore wanjye, ni ukuri uzamenye yuko tunashwanye, tuvuye yuko twashwanye da, hari abantu badutega iminsi ngo ni uko tutarabona ko. Nanone uzamenye yuko iyo dusenye abandi baba barimo barubaka. Ubu views kwa Jackie zirimo zirinjiriza abantu amadolari, wari kuzazama arimo aragira ibiki byose. Nuko biba bimeze. Nabonye n'urupfu rw'umuntu rusigaye rwinjiza ahantu ibintu bigeze. Ahantu bagiye kuzajya bafata ingo z'abasitari bazisenye, bafate umusitari bamwice kugira ngo abantu binjize. Ntago manuye, ariko niho isi iri kwerekera. Ariko Imana ihabwa icyubahiro ku bwa RIB na Leta y'u Rwanda bari kubibamo. Ariko uru rugo rwubakike, ni uko nyine batakisubiramo, ibintu bibe sawa. Mama Minyo, Imana iguhe umugisha. Amen, amen.